Ndarushye rwose. Guhora numva mvunika cyane, mvunwa n'iminsi mva bigatinda, aho ndi kuvunja imvune mu yindi mvire ndana umutima ukanjye. Ndarushye pe, ndarushye kwirirwana agahinda, ngahora nibaza bigatinda n'isi dutuye izadukunda, ko mba nitujyana isa n'umujura, ko mba nitubaga itanatureba. Ndarushye rwose. Ese ubwo ndakarira uwambyaye ngo yampishe ibyayo aho atabizi? Hoya, yaba arenga nawe ndamuzi. Isi dutuye ihatse byinshi ndetse tutazi. Ndarushye ni ukuri. Kumbe niduhindura ababi cyane, kumbe nihindura ishusho yayo iri turi inkanga ikagwa ku bantu, nyamara twishuka ko birenze, nzaba ndora ni umunyarwanda. Kumbona si twambuye abo dukunda, kumbona itwambuye ibyo dukunda, nkabona itwita abaragwa bayo, nkabona itwica gake tugenda. Aya marenga aragana hehe? Njye mfite ubwoba, ndarushye rwose. Nzahora nyishuza abo yatwaye, harimo abibarutse iyi nganzo, babahanga nahoze numva, babahamya b'uru rukundo, bamwe batigeze bata igihango. Abahanzi baha iwacu ni nabo batumaga tumwenya, none mwenye mwayimwenya, mwigwa hasi mwimikura urukundo, nubwo mwisi mwimikwa muyitaye. Iherezo ry'ibi mbona ntarizi. Imiziro y'isi isaba gutuza, imizi yayo ihagaze bwuma, kirazira yayo ihanitse cyane. Mwana wa mama, njye mfite ubwoba, ndarushye rwose. Ese ubwo nzarira ngeze ryari? Ese ubwo nahora bigakunda? Ko mpora ndeba amarira azenga, none n'ejo nkabura abantu bamwe nigiragaho byose, ngahora ntwaye indabo ubutitsa. Mva naniwe cyane, ndarushye rwose, simbabeshya. Ndambiwe kumva kubona abantu bari kuboroga, bari gutakamba babaza Imana iherezo ryabyo. Ko mbona iyi si icaracara iri kuducunga, ko iducumbikiye iducumba, ko iduca mu maso iducura cyane, aho icumu ryayo ntiricura byinshi ikazaducura ikaducanya. Iracura indwara zica mu bantu, iraca amarenga ntituyarebe, iracurikiranya ibihe byayo tubona ituje nyamara igenda. Iherezo ryayo naba mbeshya. Na bamwe twari duteze amaso ngo barayizi, ubwo barayizi, ngo ni abaganga bazi ibyayo, byabacanze batse ubwoba, imbaraga zabo nta kigenda. Ariko disi nta n'ukundi babigenza, ibyabo ni ibyo nta n'ibindi. Bararwanya ariko biranga, bafite ubwoba bo babireba, babona abantu babagwa mu maso bari gutakamba ngo babavure. Iyi si iratwanga simbabeshye, twanga twese ntawe ikunda, itwita indyarya ntawe ishima, ishaka kumva imvune itumunze imitima yacu ari umuyonga. Agahinda ndanze genda, oya genda, ndumva ntazi ukundi, ndumva ndembye mfirirana mu bwonko, ubwoba bwanze bwazibye inzira zose, ahari nzaburwanya nzabunesha, ariko wapi, ndarushye rwose. Nari nzi ko utunze agira gutuza, nari nzi ko uhawe agira gutanga, nari nzi ko ubwenge bugira abize, nari nzi ko nanjye nzabibasha, kumbe ndashuka ubwonko, nsanze nanjye ndi ikibondo. Nsanze ndi urusoro mu bandi, nsanze nanjye ubwanjye nitwa ubwoba, nsanze ndi inyongera kuko navutse nsanga abandi bonsa ubwoba, bonsa intimba, nsanga nsiganirwa kuza. Iyi nzira nzanyurire guhanda iteye ubwoba, sinzi aho ijya, ahari wenda mpite heza, kuko abahaciye bari beza, nubwo ntawe uragaruka ngo ambwire. Ese ubwo mbwitubwira cyangwa ni ubuyinzi? Ese ahari nzabareba nongere mbone mbazi, cyangwa nzabasanga nsange bameze neza? Ndumva ibibazo byinshi sinzi unsubiza ninde, icyo nzi ni uko nkumbuye kubareba, wenda ahari baba bumva, numva nanjye bamvugisha. Mva biyumvira ariko babyumva, sinzi impamvu mvunika bumva, mumpe impamvu ituma mugenda kandi muzi ko tubakunda, yewe mwasize tuboroga, dufite intimba kugeza n'ubu. Yewe rupfu ndakwanze, rekura abanjye, reka kubatunda nk'uwabahawe. Ese ubwo ntubona ko mbashaka? Ntubona intimba mfite uyu mwanya? Rupfu mbwira ikindi ushaka, utware byose ntunze, ariko ureke abo nkunda, kuko umutima wanjye uwugize irimbi. Ndabona warakutse utagira ubwoba, ndabona urwana uhagaze cyane, ndabona utwimikamo agahinda. Ko mbona ushenguye umutima wanjye, ushira wumva ushegeshwa cyane, iherezo ryawo ni ibishingwe. Ubwoba bwanze bumeze mu nzu, sinzi uko nsatsa n'uwasambye, nsakuza cyane, ngasaba Imana gusa n'abandi. Si ubugwari nsa n'umusinzi, nsa n'uwasomye imisa y'imwanga, umwanzi wanjye ahagaze yemye, antwaye bose, ansiga nanamye nk'umutindi. Urupfu ruranze rurabajyanye, rurabarenganye ndi kureba, karame databuja ndakumva, ngirira ibambe rupfu aratwishe. Sirabyanze tunyaze isura, isahuye ibyacu irasararanga, isa n'iyatwokeje mu gatuza. Si vuba cyane ariko si kera, ntibiri nonaha ntibiri ejo, bitinde cyangwa se bitebuke, nzabonana n'abanjye nabuze nkunda cyane. Urupfu uzaba usebye ndabizi, uzandavura ube umwanda, na bamwe witaga intumwa zawe muzamera nk'umuyonga. Ndabizi ko aho bari batuje bameze neza, bitwa abamarayika kandi umwanzi w'igihe ni amasaha. Cyo reka nsoze nti ndabakumbuye, ndabakunda, gusa simbasezeye kuko nzasubira. Ninsubira nsubukure, ninsubukura nsumbyeho. Njye ndi umugenzi mu ngenzi kwa Rugenzi, ni ikibasumba cyo kwa Gatashya kwa Rukira mu bantu.